Hello, hello, my people. Ni channel ya Rwanda Torio. Mwere kubageza ubumenyi butandukanye. Muzi kwa tugiye kongera kwibanda kuri Face Studio uburyo bakora Afrobeat. Nkaho hejuru ko mubibone hari imibare ni BPM yacu uburyo dusettinga se injyana yacu iragenda gute sirihuta gute. Ni tugiye gukora Afrobeat duhera kuri 95 BPM ibyo ni byo fatizo usahwana zamuraho cyangwa sukamanura bitewe na vibe. Ndi mu mafuda yanjye nshakemo se ngiye kwishe sounds mu drum one shot bitamo crap mbuko crap ya mbere ndumva ari gusandinga neza bitamo crap ya mbere ule use loop na organize sound yanjye kona ko sound yayo iri hejuru cyane ku buryo yabangamira umuntu waba uri kumva shyira inota rya mbere dukora Afrobeat shyira inota rya mbere ugatoroka amanota abiri ugashyira inota rya kabiri ugatoroka amanota abiri wagera ku rya gatatu ugashyira inota rya mbere ugatoroka amanota atatu wagera ku rya kane ugashyira inota rimwe ugatoroka indi rimwe ugashyira indi nota umva ko Afrobeat nyine crap yatangiye kuza vibe yatangiye kuza cyane n'ibintu bisanzwe nkuko muzi ama Afrobeat nze njye muri MV nshaka imizindi sound kusini sound kumva iri kuza na suggestion umuntu yakoresha ni nka rim shots ndashaka imi rim shot ya gatatu ndumva iri gusoundinga neza kanze numve vibe ishyireho noneho icyo rim shot kigiye kudufasha ko tujye kubikombayininga hamwe uburyo bisoundinga kimwe nyine igendera kuri limite cyangwa se igendera kuri byita nka igendera ku muvuduko wa crap ukuntu iri kugenda crap amanota agenda kuri buri nota crap iri kugenda igenderaho nkuko muri kubibona tenano organize sound ki sound iri gusoundinga cyane ayo makantu kabangamiye amatwi ndakagabanyije ngenda checkins byose nubwo ko bimeze fresh gabanya uko volume fungure piano roll kuri crap nkande iriya tuzi nkoresheje ni ya selecting nkande control b pastinga amanota yanjye ni bars enye nze no muri crap nuko nawe selecting my control b nkuko nabikoze muri crop nako mbikora muri ram shot kuko amanota namwe ndashaka agenda kimwe sound ikaba iri mu yindi kandi kuvuga neza ndashaka izindi sound njya muri sheka hi drum loops nshake sheka loops nababwiye ko loop ari ukwisubiramo ku kintu ukwisubiramo hano rero tujye gushaka sheka no gusheka maje mwumve sound yayo sheka muri kuyumva nyine iyi niyo sheka bako vibe itangiye kuza Afrobeat nabwo yide zigenda ziza gake ide zigenda ziza use loop nangu naifunga kuko use loop niyo track kuko tubikoresha iki tubikoresha sheka loop kwisubiramo kwa sheka
kuko tuyifunze ntabwo byazaba byisubiramo. Nze nshaka izindi sound bwongereho. Mfitemo sound zitandukanye. Jam block, harimo wood block, tempo block, toms, snare, shaker, nyinshi. Yeah, that's the vibe. Memory quiver. Adding in the jack crave. Organize the sound yayo. Shaka natari aza kuba ritangiri. Ibyo natarya mbere yumva ko ari ryo. Si ya kabiri ndi kumva yatari kugwamo neza. Ngiye nshaka njye muri piano roll. Organize ku sound yanjye. Si natari yatangirira ya nshaka iminota ndibuze kubishyira. Wapi ndumva nanga iwapi kabisa bitavamo wenda nk'iyi nota jya iyo urumva ko vibe itangiye kuza noneho nota ubishyize hano hanya unagomba vibe neza selecting nk'ibisanzwe ngo control bb nongere numve sound neza ukuntu iri kugenda nimba nta hantu nashyizemo ikosa nta hantu ibeshye. Garuka muri ufada zanjye ndebemo nubwo imeze sound naza kongeramo za dua vibe ya afrobeat yo muri drum one shot nongere ndi muri drums rolls drums rolls ntabwo tugiye guhita tuyikoresha aka kanya ndaba nziretse ndayikoresha muri video ikurikiriye. Nze mu mapiano foda nze muri bongo mbe bongo sound nimba yagwamo kumbe umuntu yayikoresha akayishyiramo yumva nk'iyi bongo umuntu yayikoresha nshaka bugenewe inota ryanjye ryajya nk'ibisanzwe nguriyo use loop n'organize sound yanjye neza. Semi piano roll, bongo na yamba zenye organize, mwuru dienge, ande control B, mwuru paste. Chaz, umushikari vibe. Nge mkwe subscribe, share, ubundi twikorere utuntu kwa fresh. Muri sound za congas nkoresha iconga yambaye ndumva fresh ngeza ide nayishyira nshaka inota rya nyaryo narishyira apambaye ndushe bitavamo nkaho ngaho gatatu ndumva ari fresh yes niyo sound nshaka ugomba ko iri kujya gusoundinga nimba muzi indirimbo za Runtown
tujya gusandinga kimwe. Indirimbo ya Run Town ya Energy, bayita Energy ya Run Town. Byose ni ahandi kabisa, byose ni abibera. Zi muri Cowbiz, ushakemo sound nakongeramo nakoresha, mbese sound iragwamo cyangwa genda ucekinga sound zose zitandukanye. Sandi kunogeye akaba ibikoresho ya ni sound irakenewe mu gutangira kwa beat. Tuta ko turi gukora afro beat. Waba ukunda drill, hari video ya mbere nakoze iyo y'uburyo wakora drill beat. Iyi video nirangira rero tuyibonaho. Nukakora like, share, subscribe. Nuka muri sound zacu za kuri drum, checking every sound ya nama effects. Effects nama effect muniongeramo sama background, hani hi-hats, kicks. Kuna mtu yukoje kicks za mapiano, kicks tuchenei wungu za afrobeat ama piano nzabwe ku buryo bigenda byose. Yambe ugomba gukora ni comment, like, share, wenda ukikora utuntu tumeze yambe mushe ko amapiano byose birahari. Semura afrobeat yanjye nanjye ni urwego wazi nimba nazikoresha. Iyi ni basic, ndi kubereka basics uburyo wakoramo afrobeat. Ndabana full video noneho turi gukora afrobeat ya nyayo. Ndi kubereka step by step uburyo byagenda, uburyo se bikorwamo. Nyo tukaze ya biusa nama melody. Tukwe kora banga. Mitemo kiki anje. Ndumu mbandi bukwe shemigo. Ngulio use loop. Organize sound anje. Chani ya wanyi setting. Nchie kumonani. Kujia bijendeo na kuhela hezu niri mge. Kujira kumonani. Na kuibesha mu. Kwa byose birakenerwa nzabibereka kuri bigenda. Birakenerwa iyo turi ku mastering cyangwa ku mixing sound zacu. Dushyiramo ama effects. Ubwo nk'uko kick yacu iri kugendamo. Ni fresh kabisa. Hari nk'ubwo buryo bundi. Hakubwo dushaka turashaka se igenda iteruka amanota atatu, iteruka amanota atatu ikaduha vibe ya that's the vibe. Iyo niyo njyana bita afrobeat. Afrobeat na afro gakondo tuzayikora. Ya na afro gakondo kabisa, byose birahari. Iyo ni channel rock yacu. Na ni piano roll, ni interface byose mubona ni imbere hano muri screen. Interface ya FL Studio bigaragara, harimo amatools by'ukoresha, amafoda biri kimwe zanjye nanjye basobanurira gake gake. Nushaka kugira ubumenyi bufatitse bibuza kwa subscribe, share, comment, like na ubutaha.